sorry gato bro. Wabonyuriye mwafande ngaratubwira ngo tujye gushaka inkari z'inkoko manyi. Ibyo bintu urumva byakunda bro. Ikana nafande ikimara gusaye na byashubuka ibyo bintu. Nago nkunda abapeti bamenyera. Urumva nawe sister? Yes sir. Move. Genda. Wait! Then there was a villain! Wait! Yeah. Move! 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
Civilians! Yes, Safan! Attention! Najwi numva! Attention! One! Ndumva harimo abatavuga hano. Dufite ibiragi? Ndabona mwaje munambaye ibipapa. Ntago hano ari mu kigo cy'abasivili. Iki ni kigo cy'iki? Cya gisirikare! Iki ni kigo cy'iki? Cya gisirikare! Mbere na mbere hano ntago ari ikigo cy'ubukerarugendo. Ibikapu byanyu hirya hari. Twasoje ko mbikora gisevili. Wa mukobwa nabonaga ugifite ubusevili bwinshi. Icya mbere ugomba kuzenguruka iri shyamba ukanshakira imvi z'umuserebanya. Ni Safandi koko nawe utumva uragorana. Imvi z'umuserebanya zava he? Urazibona, urazibona hano mu kigo cya gisirikare. Nta kidashoboka, nta nuvugira amafandi. Ibwiriza rya kabiri, ubwo bwanwa bwawe tugomba kubwogoshesha inkota. Ibwiriza rya gatatu, uwo musatsi wawe mu masegonda atanu ugomba kuba wabaye ubururu. Attention! Mugu pad! Ibwiriza rya gatatu, ntabwo hano twambara ingofero zihengetse. Yes sir. Igikorwa cya mbere tugomba gukora, uyu muhanda turarara tuwuharuye, tuwugire nka kaburimbo. Ugire nge kunyara. Ugire? Nge kunyara. Garuka hano Sevilian, mu murongo. Ibwiriza rya kane, twese hano turazenguruka iri shyamba dushaka inkari z'inkoko. Muri tayari?
civilian aho imbere hari mine nukomeza uraturika ibwiriza rya gatanu murakurikiye Yesafani ndashaka ko hano hasigara umugabo umwe mugomba gukora komba mukicana umwe wanyuma akanyereka imitwe y'abagenzi be kandi ikibazo ntabwo mu kigo cya gisirikare tubaza ako genda umugore suri umugore angagorama amaguru murakurikiye igikorwa nikirangira twese turabyina imbyino bita sinabyayo twagiye twatangiye n'ibwiriza rya mbere ariko sorry gato bro wabonye uriya mwafande ngo aratubwira ngo tujye gushaka inkari z'inkoko manye ibyo bintu urumva byakunda bro reka nafande ikimara gusenya na byashoboka ibyo bintu ntabwo nkunda abapeti bamenyera urumva nawe sisita yesa muve genda cya cya fande wala ni ikibuye gusa ngo ubunanje kwifatira ibangi izi nkoko se nazikura bangi none se mwese ndabarabura undeba kuri kw'imana ngiye ndashonje hano se ni kwanyu kari kurasetsa Não sei como você vai ter que ir. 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 Não sei como Sanjye rero sinze kubyina. Njye ndabinaga nka wanyamusanze. Njye ndabirabure hese turere. Njye ndabi birabure. Njye ndabi ariko se cyewe ibyo njye ndabizi bimaze iki? Wewe ndabona. Ariko rwose. Reka nkubwire ngo ni waba ubyinira akawunga nta n'ikiro baguha nyine wowe nyemeza ariko kuriya guha fande ko niko gwabyirabura izina ry'imana mufuniko wamuha ndakwemeza sha nyemeza ibyo uri kubyina nibi ndaguranyura Chamele gona ni ko kimo kiravuga. Dakwemeze. Dakwemeze sha.
dona kutambwe kandi uri nchuti yanjye ese nari kukubwira iki uyu nkazi singo ko yazimenye kandi nje nari naziboye wese bira uri kuvuga nde nari ndi kuvuga papa wanjye papa ni cyafandi yoza rumu afandi cera ni musenda nako yari umunyero hano waje kubyina njewe je nako ngeze mbyina kiyozi nje nabyinya we ndabyinye nago nzongi we civilian ninje wabyina yo ninjewe muzamuke mbere muzuru moya we move genda ndi ruki ndona kunzize wenda kubwira musuru moyo kwa kugahagara muretse gato uri kuramba baze